tukaba turagarutse na seka na nzevo ariko burya iyo tuba kubisekeje ariko mu by'ukuri bibabaje. Unyumvire nk'uyu mugore, uyu mugore yamaze imyaka itanu yose afite abagabo babiri bazwi, aribo bazi wenyine bo batazi ko umugore afite undi mugabo. Ushobora kumva ari igitangaza. Uyu mugore tutarivuge izina, afite umugabo. Rimwe rero umugabo aragiye ari mu nzira aparika ahantu hano mu mujyi wa Kigali. Amaze guparika aparika undi mugabo, umugabo arebye abona imodoka afite niyo mugore we, plaque nizo, marque niyo ngiyo, aravuga ati se mugabo mwiza bite ko ndeba ufite imodoka y'umugore wanjye. Mugabo ati ariko afite akabazo mu mutwe, uri ati kubera iki? Iyi modoka niyo umugore wanjye. Uwo mugabo arambwira ati nyamara iyi modoka niyo umugore wanjye, ati ngewe ncuruza n'imodoka, tugende nkwereka n'impapuro na musinyeho nyimuha iyi modoka niyo umugore wanjye. Uwo mugabo ufite imodoka abamweretse karite jora asanga nyine yanditseho amazina y'umugore, undi ati amazina y'umugore wanjye, undi ati ntibishoboka. Baba aragiye ati nkurikira, aramukurikiye. Aba aragiye amujyanye aho acururiza imodoka, amwereka impapuro iki aho iyo modoka yayiguze, yamara kuyigura akayiha umugore we na transfer bakoze kugira bayihinduranye mbese imwandikweho. Amahanga umugabo ati ntibishoboka, ati umugore ni uwanjye. Amwereka amafoto bari kumwe, amwereka amafoto n'abana, urati pa possible, ibi ntibishoboka. Mutirise koko nibyo cyangwa ni bya bindi byanze vo? Ntago ari byanze vo. Umugore yabeshyaga ko akora ahantu mu ntara, gukorera mu ntara mu mibyizi. Umugabo urumva ni umucuruzi, uwo mucuruzi ucuruza imodoka, kuba umugore yagiye mu ntara isoke ataha muri weekend akaza akabana n'uwo mugabo yita umugabo we. Igihe avuye kuwo mugabo yavugaga ari umugabo wa weekend, amubwiye ko agiye gukora mu ntara, akaba agiye kuri wa mugabo umwe afatanywe imodoka ye, umwahawe imodoka akagenda akabayo nawe. Ku wa gatanu akaba aragiye agiye kwiga muri kaminuza imwe hano muri Kigali, amubwira kwiga muri kaminuza byahe. Yabagaje ku mugabo ndamwita umugabo wa kabiri, uwa mbere ntumbaze uwo ari we. Ariko mu mibyizi yagiraga umugabo wo mu ntara muri weekend, akagira umugabo wo mu mujyi. Uwo mu mujyi akamubeshya akajya ku kazi, kumbe agiye mu rugo rwe rwo mu ntara, agiye mu mibyizi avuga akajya mu rugo rwe nako agiye mu kazi, agiye mu rugo rwe rwo mu ntara ntayo utajya kunshanga. Muri kera akagura umugabo wo mu ntara ko agiye kwiga muri kaminuza, kumbe aje ku wundi mugabo. Uwo mugore rero urumva ni uko yatunze abo bagabo babiri, none abo bagabo baraho ngo aho uwo mugabo acururiza imodoka, bamaze kubona ko binashoboka ko ari nabyo rwose byabayobeye. Avuga se umugore tumuhamagare turamubwira iki se? Turabona ko yatubeshya dufite turi abagabo babiri, hesabu rezo birarangira. Abaye umugore wa ubu bari mu mpaka, ntawe utiriwe gufata telefone ngo amuhamagare ngo aze ngo adusobanurire ibyo ari byo, mbese byabaye akasamutwe. Namwe muri abantu b'abagabo ngaho nimutugire inama muri comment tubafashe. Kigali yawe y'amahanga. Nise kandi nze bora nko kubitira turi turusekeje gatunga herero. Eh ukaba uri umukobwa mwiza wakuze wifitiye icyizere, ugateretswa n'abasore b'ingeri zose, ukabona barenga ijana usibye umwe wihebeye, ugahara wibaza icyo wakora ngo wigarurire umutima we. Ubwo bagushakaga niko bagenda bavamo umwe umwe. Ejo ukabona wa musore ararongoye, ukabona gukangoka, ugategereza mubazaga ko hari uwagaruka, amaso agahera iyibicu.
wakubita agatima ku myaka umutwe ugashyuha. Aho no hava umushiha. Abakobwa bakoze mugira umushiha ndabashuhuje, ariko nimunkwite nivugiraga da. Ntago nari mperutse. Ariko umugabo nahereyeho rwose ewana ibibazo bikomeye yakora n'umugore w'abagabo babiri. Reka nikomereze n'akandi ka kabiri ariko yes. None ukabugize utya ukabura umugore mwiza rwose abagabo bose batangarira bagukundira uburanga n'ikimero bagashima ikimero cyawe bagakubahira urugwiro ariko wihitiyemo ndavuga umugabo mubana akakubangikanya n'ibidahuye. Ngaho ngakoresheje mu rugo hari icyo wibagiye wari wagiye ku kazi ugasanga umutuzo udasanzwe ukibaza niba haba abantu muri urwo rugo ugahamagara reka da ukinjira muri saro ukisanga ugakomeza ugana iyo buryamo ugakubitwa n'inkuba usanze papa w'abana bawe n'abatekera n'abagutekera cyangwa se n'ubatekera murantunga bihaye ikibuga bakina bakanisifurira. Ngaho biva abamama beza bamarira adashira. Isikana nzifo. Aha. Ukabura umusore muto wakuranye inzozi zo kuzatunga ibyiza byose ugakora amanywa utaretse n'amajoro ngo uzabe uri umuherwe mu bandi ariko ugasa n'uvomera akayunguruzo murakazi mukayunguruzo cyangwa se ubyite urutete. Kera kabaye ingati kagwa ku myaka 45 imari kagusesekaraho wari warihebye wanabivuyemo maze kubwa imirire mibi yagushegeshe wakwikoza ugafiriti mu nda wapi wareba ku nyama ugafurota wanywa kabyeri ampaye igifu kikanga wanywa ku isukari ukazongera ukikoza kwa muganga bati diabete ni furu gutera urageretse imivuduko y'amaraso ngizi biki n'ibiki ngiki. Abaganga bacu nta n'isoni bagira muganga atakubwira ati rero niba ushaka kuramba cyangwa se ukanaramuka dore ko iminsi yawe mbese igeze igerwa ku ntoki ibagirwa amavuta ureke inyama isukari yo shwi akayoga ugendere kure amavuta amagi mbese ibyo byose tuvuga bya mayoneze ibi byose warimo uba ngo ugiye kubyihata uguzikira kwandikira aho kubita ewana urutonde rw'indyo ngo ibikoro imbwija amateke ibitoki byokeje ibijumba by'imijugwe n'ibindi nk'ibyo ngibyo none uzi ikirungo cyabyo indyoshya ryo yabyo ngo uzajye wirira intagarasoryo. Abatuzwe n'indagarasoryo namwe ndabashoje. Aha, reka dukomeze. Ukora nanone uri umusore muto rwose umaze imyaka 4 urangije kaminuza nturabona akazi yewe nakubuye dore akabuze. None ejo kumva hari kampani ishaka abakozi ewana ugashaka ibyangombwa no ukagira amahirwe ugahura na manager wayo akagura ati ndashaka 500,000 uze wizeye akazi ugatelefona abajyama bawe bagaterateranya ukabonye 200,000 ugasubira kwa manager uti wanyemerera nkaguha aya afite 200,000 ane mukazayankata kuyo muzampemba manager n'umushati sohokera mu biro bakeneye akazi ni benshi anjijiwe ukongera ukisakasa kukisakasa akabakohereza ya senyiza akaba ruzuye ukaba
uyakacitse manager ugatangira akazi ukigatumika icyumweru kimwe icyakabiri kitaruzura cya kigo kikaba gikinze imiryango kirahombye ugataha udahembwe nayo kwezi kwa mbere shamana abasore bacu tuzabagira gute tugara ku musozo rero none ukaba uri umusore nyine umusore muto wabyirukanye n'inkumi nziza muri karitsiye bose bazi n'ababyeyi banyu mwese ewan barabyakiriye kuri inshuti y'uwo mukobwa yes icyo keneye ukakimumenyera ngamashuri urarishye za aniveriseri urishyuye iki muvuga ngo isaha n'isaha azarangiza kwiga mujye kurera ku ibendera ry'igihugu ndetse no mu kiliziya imbere ya padiri cyangwa se pasiteri amaniveriseri mwarafese za kibuye za gisenyi mwaratembere ewe na zanzibari wamugejejeyo nta butembere mutari kumwe ukagira gutya ku munsi wo gusoza amashuri ye muri ya kanzu ntiyabacamanza nyamukoba ukatira urugukwiye na invitation igutumira mu bukwe bwe n'undi musore aho niho muzabona abasore bimukiye kuri kontwari bibera kuri kontwari bingwera nari mabwiye ngo nsoze reka mbakubita kanyuma ariko shana nari maze iminsi rwose ntaho aheruka kubahatura ukaba rero nawe uri umugabo rwose w'indakemwa witonda wabyirutse witonda urubatse urubashywe ufite umuhungu n'umukobwa mbese umuryango urishimye kera kabaye umugabo agiye kwa muganga atarwaye biba ngo umenya ngo check up kuko ukikoresha isuzuma ukajya kwa muganga utarwaye ubwo muganga aba amukojeje mu byuma tufite amaraso make kandi intanga zawe ntizikomeye ariko hari umuti wagufasha ukazabyara hawe umugabo uti muganga ariko mfite abana mfite umusore n'inkumi ngewe ndakomeye rwose muganga atariko ibipimo biranyereka ko udashobora kubyara ubwo se abana n'abandi aho niho hava abagabo bagenda bivugisha bakunze bacu bakunze noti y'u Rwanda online ni seka na nzebo ariko buriya uko waseka kose uko waruhura mu mutwe n'iki biriya bintu byose biba birimo ubuzima tubamo biba birimo inama wakuramo wagira n'abandi yes ntabwo ari ubusa gusa ahubwo nibwo ubuzima tubamo ubuzima ni ishuri aho buri wese afata isomo rye akagira uko arifata ngaho namwe rero nimwige mukayanda bakozamo na iga na nzevo ciao ciao ariko mutige inama muri comment mutibagiye gukora subscribe niba utarayikora murashira ku nshuti zanyu rega tutunze ko numvuze ko abenshi mu mwaka ari twiza ariko audience iracyari nkeya noti y'u Rwanda online ni iyanyu rwose ni iyanyu mugire tugire kugira ngo yaguke ciao ciao.